Amakuru asimbitse avugwa muri Kongo mu gitondo cyo kuri wa kane ku itariki ya 30 Kamena. Amakuru asimbitse avugwa muri Kongo muri iki gitondo cyo ku wa kane. Yego. Nakore by'abaturage nk'ibisanzwe basubiye mu kazi kabo. Yego. Gusa kandi makuru agenda tugeraho. Yego. Nuko M21 yafashe ikibuga cy'indege. Yego. Bya Rwankuba. Yagifashe ryari bisagenze gute dusobanura uburyo bisagenze ndetse nuko icyo kivuga ukuri ubu ngubu byifashe icyo kivuga cy'indege cyafashwe ku munsi w'ejo ku itariki ya 29 yego yego icyo kivuga cy'indege cyafatiwe nuko ngo cyafatiwe aha cyitwa ubundi Rwankuba ariko muri bukako minisitiri yashize arwo hagiye hatangazwa ko M21 na ko FARDC ifatanyije na FDLR ndetse na Mai Mai yego ariko byagiye bitangazwa ko FARDC yateguye abasirikare basaga 5,000 yego kugira ngo n'ubundi bajye kwataka M21 bayisanga mu mujyi wa Bunagana. Utunyuriyemo mu ncamake niba warabashije kumenya uko byagenze utubwiye ko hateguwe abasirikare kabuhariwe bagera ku 5,000 byagenze gute kugira basubizwe inyuma ko numva ari umubare munini w'abasirikare amakuru mwamenye batsinzwe kubera iyihe mpamvu ni ukuvuga basi ikigaragara cyo batsinzwe kubera ko urugamba rwabananiye none se nta myitozo yari yarabaye cyangwa bari barakoze kugira ngo babashe guhangana na M23 imyitozo nk'ibisanzwe urumva nta musirikare wafite icyemezo cyo kubangarajya ku rugamba atateguye atakoze imyitozo yego imyitozo yarahabaye gusa ko nyine ni bimwe abantu basanzwe bazi ko ababura nare babiri umwe abayigiza nkana yego ngo habayeho ugutsindwa kwa FARDC yego no dusubiye gato ku bijyanye n'icyo kibuga cy'indege yajya batubwiye ko ari icya Rwankuba giherereye mu bihe bice ni intambara yahabereye cyangwa ntabwo hari harinzwe ni ukuvuga ngo giherereye muri teritwari ya Rutshuro yego ni ukuvuga ngo ni imirwano ubundi yatangiye mu gitondo cy'ejo muri teritwari ya Rutshuro ku itariki ya 29 Kamena ku wa gatatu yego ubwo yatangiye yego noneho yego ubwo ikinyamakuru byakomeje kugenda bitangazwa n'ikinyamakuru 24 yego Goma 24 Goma 24 yego byanditse ko iyo mirwano yabereye mu gace ka Namugenga muri icyo gitondo yego yarangiye M21 nk'ibisanzwe n'ubundi ifashe icyo kibuga cya Rwankuba yego hamwe n'ikigo nderabuzima mbese ni ibitaro nk'ibisanzwe none ubusubwa ibyo bitaro niba amakuru babashije kuyamenya ubwo abarwayi baracyabikoresha cyangwa biraho gusa biri mu maboko ya M21 oya ni ukuvuga ngo kubifata ibyo bitaro kubifata yego uko bakuyeho muvoma yari isanzwe ihabera ahubwo iyo muvoma yakomeje nk'ibisanzwe ariko hari kugenzurwa na M21 ubusanzwe ari kugenzurwa na M21 mbese ibikorwa nk'ibikorwa byari bisanzwe bibera aho ngaho kuri icyo kibuga cy'indege ndetse no kuri ibyo bitaro byo byakomeje ariko nuko abari basanzwe bahayobora atari bo bakihayobora ariko iyoborwa na M21 nk'ibisanzwe yego gusa hari akantu kameze nko gutebya gakomeje gucicikana cyane ku mbuga nkoranyambaga ndagira nkubaza uko byifasha aho ngaho muri Kongo niba nako kari gucicikana ni ifoto y'umusirikare wa FARDC ubarizwa mu mutwe w'abarinda umukuru w'igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yikoreye igitoki ni ifoto mbona abantu bashyize ku rubuga rwa Twitter bakomeje kugenda bavuga ati dore ni iki gituma abasirikare ba Kongo batsindwa bashobora kuba bafite inzara nyuma y'uko hagaragaye ifoto y'umusirikare wikoreye igitoki aho ngaho ayo mafoto niba yabonetse bari kuyavuga ko iki cyantawe mwabonye ayo makuru ayo mafoto nk'ibisanzwe natwe twagiye tuyabona ndetse hari n'andi agaragaza ko abasirikare ba Kongo n'ubundi bari kuri moto n'ubundi basa naho bafite ingurube yego bafite ingurube kuri moto noneho bagenda bavuga ko aho kujya ku rugamba urugamba rwa rutsinzwe barangiza
bakajya mu bikorwa by'abaturage bimwe na bimwe bitandukanye harimo ubworozi bakifatira inyama bakifatira akanyama kugira ngo bigendere nk'ibisanzwe dore ko ubundi bazwi kuba bakunda ubugari cyane none se iyo bigaragaye mu twebwe Kigali mu Rwanda iyo tubonye amafoto aradutangaza abaturage ba Kongo nyirizi nabo babifata gutyo iyo babonye ingabo zabo zifite ziri muri ibyo bikorwa aho twavuga ko bigiye nubwo birababaza cyane noneho bakavuga ni n'ubusanzwe nubwo bagiye ku rugamba n'ubundi ntabyo bari bushobore n'ubundi bagiyeyo mu nyungu zabo bwite ntabwo bagiye mu nyungu zabo z'igihugu wenda uri Goma ni muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yego ushobora kuba hari andi makuru wamenya arenze twari twamenye Kigali mu Rwanda yego ndashaka kukubaza niba waba waramenye umuntu sirikare kugaragaye uho imyitwarire mibi muri abo ba FARDC arahanwa cyangwa ntacyo biba bitwaye ikigaragara cyo nuko batamuhana kuko nkabo baba bagaragaye mu mavideo barwana basinze hari n'ubwo bahanwa cyangwa barahanwa bimeze biba byifashe bite ni ukuvuga ubundi ikigaragara bavuga ko bahanwa ariko kuko kubera ko babaye bahanwa yego ubwo bakomeza kugaragara mu bikorwa bibi bitari byiza urumva nk'ayo mafoto yagiye akomeje kugenda kikikana ku mbuga nkoranyambaga urumva ko atari ibikorwa byiza ndetse ko atari n'isura nziza ku gisirikare cya Kongo ese n'ubundi tukiri kuri iyo ngingo ibindi bikorwa bigahita bakunda kugaragaramo ni nk'ibihe nko kunywa ibiyobyabwenge bagasinda bari ku mihanda bakambura abaturage ibyabo mbese ku ngufu kandi ku mihanda ku mugaragaro mbese bagaragara mu bikorwa byinshi bitari byiza ariko hari igihe abaturage njya mbona babihanira n'ubundi hari igihe babihanira ariko akenshi hari igihe birangira n'ubundi umuturage anyazwa ibyiwe ariko akenshi na kenshi nuko usanga abasirikare ba FARDC banyaga bimwe na bimwe mu bicuruzwa by'abaturage ba Kongo ndetse niyo bakubonye noneho ufite amafaranga uhura n'ingorane zikomeye cyane gusa ntaho bihuriye no kuba watsindwa urugamba hari n'ubundi bijya gusa nabyo kuko n'ubundi usanga noneho hari igihe usanga abaturage bamwe na bamwe bagenda batekereza ati se ko bagaragara mu bikorwa bimeze gutya eske baba bahembwa cyangwa ntabwo bahembwa ni ibintu ubwabo byateje urujije muri rubanda nyamwinshi ariko ugasanga sinzi ntabwo bipfa icyo gushira yego ni amakuru duhaye mu gitondo cyo kuri uyu wa kane ku itariki ya 30 Kamena ubwo kuri ku gicamunsi n'ubundi turi bwongere tukuvugishe tubwire uko biziri aho ngaho muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo turagushimira cyane murakoze cyane